twenge cy'igifaru kabisa kuryo useka ubwambi bw'abazimu bugahungabana bakababazwa n'igihe bakereye imibabaro muri wowe bagatungurwa no kubona usetse ndashimbuka karibu pe ndishimye cyane Sekibi yari yashatse kuburizamo uyu mwanya ariko ndabizi ko amasengesho yawe mu nzira uko byagenda kose byagenze neza nshimye Imana kuba ndi hano Imana ishimwe cyane nshimye Imana kuba bw'abadukurikiye by'umwihariko nshimye Imana nanone ku bwa kino kiganiro nakunze kino kiganiro cyane kubera ikintu cyitwa inyenyeri inyenyeri ni bindi niba ariko navuga sinzi wenda ahantu icyo navuga nk'ihishurirwa warikuye kugira ngo utangize ibiganiro bivuga ku nyenyeri cyane cyane mu kwezi kwa munani ukwezi kwa Kanama kubera ko ukwezi kwa Kanama ni ukwezi gusobanura ubundi ubuzima bw'ibifatika kenshi na kenshi nubwo tuba mu buzima bw'iby'umwuka ariko ubuzima bw'ibifatika ukwezi kwa munani gufite ikintu gusobanura cyane niyo mpamvu na kera tutanagiye wenda no mu bintu byinshi kera iyo umubyeyi yajyaga guha umwana yamuhaga icyo bita umunani ubundi umubare 8 usobanura ubuzima bw'ibifatika noneho iyo ubuzima bw'iby'umwuka umaze kuburangiza ubukeneye no kubaho mu buzima bw'ibifatika niba ariko navuga no kuba Imana ikuzanye hano ku isi iguha inyenyeri icyo ngicyo wowe wita inyenyeri ni inyenyeri zigufasha kuticirwa n'inzara kuri iyi si icyo nicyo cyambere kubera ko ntabwo wakora umurimo w'Imana ushonje ntabwo Imana ishobora gukoza isoni umukozi wayo icyo kintu sucyumva nuva buri mwana wese uvutse avukana izo mbaraga ubundi nk'iyo bari kubireba no muri ibi bintu by'ikoranabuhanga bavuga ko izo mbaraga ari vibrations ni vibrations zo mu rwego rwa alpha ariko sindondogore cyane urabizi ko ndi umunyamakuru iyo umpaye ijambo ubwo nyine ndavuga kandi no kubera ko ndavuga ziba ziri mu rwego rwa alpha iyo bazireba ziba ziri mu rwego rwa alpha nyeka ko n'impamvu bavuga inyenyeri cyane nuko ziba zaka nk'inyenyeri iyo umwana wese avutse avukana izo vibrations izo mbaraga rero nizo bita inyenyeri habaho rero amoko menshi y'inyenyeri wagiye uyagarukaho ko ndagukurikirana cyane nkunda no kubikurikira nk'ejo wavuze ku nyenyeri y'ibitekerezo ariko habaho amoko menshi y'inyenyeri abantu benshi bagenda basobanura ariko ayo moko y'inyenyeri ashobora kuvunjwa wenda kubanga bw'ibyuma bagire ndabona Lionel namubonye nishimiye cyane ari kubanga bw'ibyo yes no kuvuga nk'ejo wavuga ku bwoko bw'inyenyeri bw'imitekerereze mizima buryo imitekerereze mizima ikurura ibintu ibyo ari byo byose no kuvuga ikintu utekereza n'icyuba no kuvuga ikitari mu bitekerezo byawe ntabwo ushobora kukibona ntabwo ushobora kubacyo umuntu n'igisobanuro cy'ibyo atekereza ariko ibyo atekereza iyo ari bizima nibwo akurura ibintu bizima bajya bavuga ko nutekereza imigisha uzakurura imigisha ariko nutekereza imyako uzakurura imyako no kuri ibi by'inyenyeri ujye ubibona yuko hari n'abantu babyitiranya bamwe bakajya no gushakiraho aho bitari urugero hari nk'abantu bajya mu bapfumu ngo bagiye gukangura ngo inyenyeri zabo ngo zasinziriye ngira ngo iby'abapfu bikaribwa n'abapfumu rero nakunze kino cyigisho cyane ko kijyanye no ku kwezi kwa munani none ndanavuga nti ubwo wantumiye ngomba kuzaza nanjye ngatanga umusanzu wanjye kugira ngo dufashe abantu gusobanukirwa byinshi bijyanye n'inyenyeri ntizimbye mu magambo naba mvuze utwo ngutwo ubundi rindi jambo kongera kuri ima mu kayi ndakubaza nano baraza kukubaza ariko ndishimye cyane kuba uri hano buriya ukwezi kwa munani jewe no mu buzima busanzwe n'ukwezi kwa mateka kuri iki vuka ndi umwana wa munani navutse mu kwa munani nakoze ubukwe mu kwa munani nabonye perime mu kwa munani nabaye pasteur mu kwa munani ejo bundi urumva ukwezi kwa munani inyenyeri yanjye yaka mu kwa munani cyane rwose Imana niyo yansanze irambwira ngo mwana wanjye muri uku kwezi kwa munani urabona iki gicaniro tugiye kumara imyaka 2 nicaye hano nibyo ngiye kumara imyaka 2 nicaye hano nsengera abantu nganiriza abantu ntera abantu story ahubwo ni saha za Zoom zageze zirabura iminota mike uza gushaka kujya kuri Zoom saa 3 aze kujyaho biremewe hano duterana ku mbuga nyinshi hari YouTube channel TikTok Zoom mba nkurikiranwe n'abantu benshi cyane yego rwose isi yose biri hano abantu bahakiriye indwara je n'Imana ambwita mwana wanjye icara ubu hagarika ibintu byo kugenda cyane
uzunyiriza abantu kwicara hano si ubugwari nagize ahubwo n'ubutwari nagize abantu barahambutse bamwe bahakirira indwara baza gushima abandi baguka mu bitekerezo abandi bari barabamazeho amafaranga ngo nimuze ngo muzane ngo $5,000 by'idolari tubasengere muzane tubagira aha ariko bageze hano bamenya gusenga amasengesho y'uburyo bwose ejo bundi rero Imana irambwira ngo muri uku kwezi kwa munani nuzakurikira buri kwezi mu myaka tumaze hano kugenda gufite izina ryako Imana impa yarambwiye ngo ku kwezi kwa munani nzafata umwanya natsinyenyeri z'abantu bayo hari zazimijwe n'abarozi hari n'abantu ku giti cyabo bizimirije inyenyeri ni gute Imana ikubwira ngo nzaguha umugisha ntujya aho bibera nibyo inyenyeri yawe Imana hari uruhare rwawe ari n'uruhare rw'Imana yego rwose rero ndangije mu buzima busanzwe ndagukunda Dashima urakoze Imana nkunda abanyabwenge nanjye ndagukunda cyane nkunda abanyabwenge ndagukurikirana kenshi umuhungu wanjye w'imfura aragukunda bimwe bikaze abagukurikirana zakambwira ati hari ijambo Dashima yavuze ryahindura ubwenge kandi Dashima ni inzu y'ibitabo abasore mudukurikirana abagabo n'abandi bantu mu buzima mujye mukunda gusoma nakwigiyeho gusoma cyo ni icyambere ikindi kintu nakwigiyeho kuvuga ibintu uzi yego apana bya bindi ngo numvise runaka bivuga ngo reka ngo nanjye mbipfundikanye nkuko wabipfundikanye ikintu ntazi sinyivuga nge nafashe umwanya wo kujya no kwiga mfite diplome international mu by'ijambo ry'Imana hagati aho ngaho congratulations n'umugisha nabonye baragusiza amavuta ubu ngubu wabaye pasteur missionnaire mbere wari evangeliste wabyize cyane ni inyenyeri yindi yanze navuga ni rero Dashima ndamukunda afite ubwenge afite gusobanura ku nyenyeri ari mu bantu nzatumira muri uku kwezi kw'inyenyeri uganiriza abantu ubasobanurira inyenyeri umwuka wera ndabiza aba muri wowe n'ubwenge kandi bwo mwisi kuko dufite umwuka wera gusa twarindagira dufite n'ubwenge gusa twarindagira bigomba kuzuzanya kimwe kigafasha ikindi hakabaho nk'uburinganire muri byo kugira ngo ubuzima bubashe gusoboka kubera ko atariho uburinganire umuntu ashobora kwizimbya mu by'isi cyane akibagirwa akagira ngo kuko nubwo turi ku isi ariko turi nk'abagenzi isi tuyinyuraho ntabwo tuyibaho ariko nubwo tuyiriho basi reka dukoresha inyenyeri Imana yaduhaye niba Imana yaduhaye ubwenge buri ijambo ry'Imana ribivuga neza ngo nubura ubwenge izakureka tekereza ko iyo wabuze ubwenge kureka no kuva kubura ubwenge ni ryari rero nuko ufite inyenyeri zituma ubaho neza muri iyi si ariko izo nyenyeri ntuzikoresha cyangwa se ukazisinziriza cyangwa se ukajya mu migenzo n'ibindi bintu bituma zisinzirizwa n'abakugaragiye ibyo rero nibyo nyekereza ko muri uku kwezi waje guca ndabica nawe mfashe cya gifaru ndabica ibintu biciriritse mu bwonko ndagira ngo rero ngo umwanya Dashima ugiye kuvuga mana kugiye kuvuga ko nawe nta kibazo ugiye kuvuga inyenyeri niki ugiye kuvuga inyenyeri zima kubera iki twayatsa gute bije karibu urakoze cyane rwose nongeye gushimira buri muntu wese ukurikiye kino kiganiro Imana ibahe umugisha utagabanyije ndatekereza kino kiganiro kiri buze gusiga umusanzu ukomeye cyane w'inyongera ku bindi biganiro ibyo ari byose watanze ku bintu bijyanye n'inyenyeri ndavuga inyenyeri mu buryo bumeze butya umuntu wese uvutse reka duhere wenda ku mwana wese uvutse umwana wese uvutse avukana icyo kintu bita inyenyeri ibyo natangiye mvuga mu kanya iyo bakirebye mu byuma by'ikoranabuhanga bavuga ko ari nka vibrations ni nk'imbaraga zo mu rwego rwa alpha ni imbaraga zishashagirana niyo mpamvu nyine babyita inyenyeri noneho izo nyenyeri ubivuze nko mu mvugo isanzwe cyangwa se mu mvugo umuntu wese yakumva ni nk'umuhamagaro nuvuga buri muntu wese agira umuhamagaro avukana buri muntu wese agira umwihariko avukana no kuvuga ushobora kuba ufite umuhamagaro wo kwigisha umuhamagaro wo gukangura abantu undi muntu akaba afite undi muhamagaro we runaka nawo wo gukora ibintu runaka bijyanye n'icyo roho ye yahamagariwe hano mu isi ubundi twizera ko tubaho kugira ngo twige gukunda tugakunda kugira ngo twige kubaho icyo kintu uracyemera nawe impamvu tubaho kugira ngo twige gukunda nuko Imana ari urukundo ubundi bavuga ko utazi urukundo ntabwo azi Imana umuntu wese utazi urukundo ntazi Imana nuva tuza ku isi kugira ngo twige ikintu gikomeye kamere y'Imana
nabiriya bavuga muri Bibiliya by'imbuto za mwuka n'imbuto za kamere barakubwira ngo ikintu cyitwa urukundo kigarukamo cyane gukunda bene data ngira ngo mu mbuto z'umwuka ibyo bintu wowe urabizi cyane ariko bavuga ngo gukunda bashimangira ikintu cyitwa gukunda cyane ushobora kumva mu mbuto z'umwuka baravuze bati ubugwaneza n'urugero kwihangana mukongere hibi none bakavuga ati gukunda none bakongera kuvuga ngo gukunda mukongereho gukunda bene data nuvuga ikintu cyitwa gukunda kirashimangirwa cyane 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 noneho iyo nyenyeri ubu ni isaha zo kuryama ndashima arageze ku isaha zo kuryama abantu hano bari kukwakira bishimye urakoze cyane niba nawe navuze ngomba kuba ndi hano ubwo ngubwo iyo umuntu avutse avukana icyo kintu wagiranye n'umuhamagaro nuvuga uwo muhamagaro uba ubitse ibintu byinshi cyane umuntu yagereranya n'impano impano zizafasha umuntu kubaho neza kuri iyi si kugira ngo azabashe kwiga ya kamere y'Imana iyo kamere y'Imana ni iyihe ni ugukunda noneho uwo muhamagaro umwana avukanye avukana n'uburinzi bwawo uburinzi bwawo ushatse wabugereranya n'amahame buri mwana wese avukana hari amahame Imana iha buri mwana sinzi icyo kintu uri kucyumva haleluya hari amahame reka nguhe nk'urugero uzarebe nka Lionel n'urugero nushaka wibuka ari umwana sibyo hari umwana wivukira nuvo hari amahame umwana akura ku babyeyi ukareba umwana ubundi abahanga bo banabishyira mu mibare bakavuga ko ari nka 40% noneho 60% ni amahame Imana yihera umwana ni amahame azarinda ya nyenyeri ni ukuvuga umwana mushobora kuba musa mu mico no mu myifatire ariko akagira ubundi burinzi bwe niyo mpamvu umwana w'impanga zishobora gutandukana mu mico no mu myifatire kandi ari impanga none ikindi kintu kigaragaza inyenyeri nuko igikumwe cyanjye nta muntu umwe gisa nacyo kwisi n'impanga ari impanga ni ukuvuga buri muntu wese agira umwihariko we uwo mwihariko niwo wihishemo za nyenyeri twese dushobora kuba turabavuga butumwa ari wo muhamagaro wacu ariko mu mwihariko wawe mu nyenyeri yawe nkaba ntandukanye nawe wacyemera icyo kintu twese tukaba tubwiriza ibintu bimwe ariko mu myihariko itandukanye abantu bashobora kuba ari abaganga ariko bose bari mu myihariko itandukanye uyu nguyu yagukoraho ukumva harimo ikintu kubera ko ni ibintu bye ari mu nyenyeri ze noneho bwa burinzi rero umwana avukana ubwo nibyo ndi gushaka wenda guhita ko twinjiramo bwa burinzi umwana avukana ni kwa kundi reka nguhe nk'urugero nk'umwana iyo bari kuvuga ubwoko bw'inyenyeri ngira ngo nawe ujye ubukomozaho hari abavuga inyenyeri y'icyubahiro inyenyeri yo gukora inyenyeri yo gukundwa uri kumva hakaza inyenyeri y'urushako n'urugero hakaza inyenyeri y'ibitekerezo bizima hakaza nyine hari amoko y'inyenyeri ariko ayo moko y'inyenyeri ashobora kuvunjwa mu nyenyeri eshatu z'ingenzi izi eshatu zirimo iyo wavugagaho ku munsi w'ejo iri ijyanye n'imitekerereze kubera ko ishingiyemo byose kubera ko imitekerereze yawe yapfuye n'ibintu byose biba byapfuye n'izindi nyenyeri zose zirasinzira iyo inyenyeri y'imitekerereze yasinziriye sinzi n'icyo kintu uri kucyumva ni ukuvuga amagambo tuvuga ashobora guturuka ku mitekerereze mizima tugira nuhora nibyo wavugaga ejo ngo iyo ubana n'imbwa 6 uburiya 7 sibyo iyo ugendana n'abagome 5 uburi wa 6 wagendana n'abantu beza 5 ukabura uwa 7 ni ukuvuga n'intekerezo zawe zijyana n'aba bantu bakugaragiye se kibi mu kuzimya inyenyeri z'abantu hari imitego myinshi acamo iyo mitego ishingiye ku byo tubona n'ibyo twumva nuvuga nka mirongo ubundi banakubwira ko nka 80% by'ibintu biza mu mitekerereze yacu ni ibintu tubona ni ibintu tubonesha amaso yacu no kuvuga iyo se kibashaka kuzimiza inyenyeri z'umuntu akenshi ahera ni ibicyo ugaburira amaso yawe ni ibicyo ugaburira amatwi yawe bakubwira ko amatwi yacu ni nk'indi byara ibyo yaha cyane n'ibyo uzabyara urabona ukuntu gutwi gutya kumeze iyo ukubonye nk'uko aha hasi hameze nk'umwana uri mu nda ugiye kuvuka uyu ni nk'umutwe w'umwana ushushanyije ugutwi gutya neza sinzi n'abantu bari kukureba ariko buri wese areba ugutwi kwe umwana ucuramye mu nda ari hafi kuvuka neza neza bameze nka kuno gutwi uri kubibona nawe kuko ariko uri kubibona ndashaka kubyumva niyo mpamvu bakubwira ngo amatwi yacu ni nk'inda
ibyara no kuvuga ibintu yaha nibyo uzabyara nuhera mu gitondo ukurikiranye ibintu bitakubaka bizasinziriza ya nyenyeri yawe uhereye mu nyenyeri y'iki y'imitekerereze kubera ko ibintu wumva cyane nibyo uzatekereza reka nguhe nk'urugero Imana yaguhaye inyenyeri yo gukora Imana yaguhaye inyenyeri yo kuvura ariko kuva mu gitondo kugeza nimugoroba wirirwa mu rubuga rw'imikino kuva mu gitondo kugeza nimugoroba wirirwa gukurikira amakuru ngo Arsenal ngo yabyaje ngo ikipe yacu barayishe ngo barayirimbuye kuva mu gitondo kugeza nimugoroba mu gihe abandi baganga bari mu bihuru barimo baravumbura imiti abandi baganga ariko wowe ibintu cyangwa se arimo arumva ibiganiro nk'ibi ngibi bimukangura bituma abasha kubyaza umusaruro yanyenyeriye none ugasanga amatwi y'umuntu ahora yaha ibintu bisinziriza inyenyeri kurusha uko byayikangura n'ikimenyimenyi ushobora kujya nko kuri kino kiganiro ugasanga abantu bagikurikiye ni bake ugereranyije n'abantu bakurikiye umukino uri ko ibyo bintu ni ukuvuga ibintu bisinzi isi yuzuye nka 90% by'ibintu biri ku isi none ahangaha ni ibintu bisinziriza inyenyeri biturutse ku maso biturutse ku matwi cyane cyane nibyo bintu Sekibi anyuramo asinziriza za nyenyeri ubundi wana nka 70% by'ibintu biri kuri social media n'urukozasoni 70% by'ibintu biri kuri social media ufungura Twitter ufungura Instagram ufungura YouTube ufungura televiziyo indirimbo ubona uzareba indirimbo zose ubona kuri televiziyo iyo hatarimo abakobwa bambaye ubusa ntabwo iyo ndirimbo aba ari indirimbo 70% n'urukozasoni imbuga zisurwa cyane ku isi uyu munsi ni imbuga zerekana amashusho y'urukozasoni tekereza ibyo bintu no kuvuga isi Sekibi ameze nk'ushaka kuyubika niba ariko navuga none se inyeri yawe izakanguka gute niba amaso yawe ahora mu rukozasoni niba amatwi yawe ahora yumva ibintu bidafite umumaro noneho ikintu kiba gisinziriye ni iki ni bwa burinzi Imana yahaye inyenyeri yawe muri make bwa burinzi Imana yatumye uvukana nabwo buzarinda ya nyenyeri urugero niba waravuka inyenyeri y'icyubahiro umwana wavuka inyenyeri y'icyubahiro uzamubwirwa nuko rimwe na rimwe uzawugerageza kumutamika cyangwa umubwire utitamike sibyo ni umwana uzajya umubwira atitamike akubwire no namika uri kumva y'icyubahiro kandi noneho bizatangira ari umwana uvuga ati uyu mwana ko yiyemera gutya byakomotse nshaka ubyo kintu ni ukuvuga uko kuntu yiyumva ni bwa burinzi Imana yamuhaye ni vuba ni character Imana yamuhaye rimwe na rimwe harigiye tuburizamo inyenyeri ye kubera kumuca amababa niba ariko navuga umwana avuka ari nka tabure iri mu busa none iyo umwana umubonye nk'uko wowe wenda utazi ibyo ari byo kubera ko burya kutamenya nabwo ni bibi cyane n'ubura ubwenge Imana izaguta hari igihe utamenya rero ntumenye ukuntu unarera abana bawe noneho umwana yatangira kugira iyo character imeze gutyo ukagira ngo yatannye ugatangira kumuca amababa akiri umwana jya wubaha ugakuitamike ukanakubita ukajya ukubita icyo gihe inyenyeri ye uri kugenda uyica amababa none ukatangira kuyaca akiri muto ukamusuzuguza ashaka kwiyuha azakura ari umutwari none wowe urashaka kumupyinagaza ngo ahinduke umucakara kandi umwana yavukiye kuba umwami sizi nicyo kintu uri kucyumva noneho hakaba undi wavukiye kubaha nawe kuko inyenyeri ye iri mu kubaha mu gufasha mu gusavinga no kuvuga inyenyeri ye ni mu gutanga ni nkuko nkawe uberaho abandi ntabwo wiberaho ibintu byose ukora nta nyungu zihambaye ubikura mu bikora kubera umuhamagaro kubera inyenyeri yawe biramutse ari ibintu byinjiza hari ibindi bintu wagakoze wowe ufite ubwenge bwinshi wakabaye urimo ukora uko hari n'abantu batubura bakinjiza amafaranga wakabaye uri kwinjiza amafaranga ariko ni umuhamagaro wawe ni ukuberaho abandi nk'umwana wavukiyeho rero kubera abandi afite inyenyeri yo kuberaho abandi uzamubwirwa nuko noneho nutangira kumutamika we azavuga ati no ndabyikorera ngiye navukiye gufasha ngomba korohereza abantu exactly ubuzima bwanjye ntabwo ari ubwo kurushya abantu hari abantu rero bavuka gutyo noneho ku mwana akura ababyeyi be abantu bamugaragiye abarimu be abantu ahura nabo bagenda bacubya za nyenyeri ze gahoro gahoro zisinzira akazageza ubwo roho ye imera nk'aho isinziriye azabwirwa n'iki rero ko inyenyeri yasinziriye niba adakurikira ibintu nk'ibi ngibi bizaba birangiye uwo mwana azarinda apfa atamenye ko inyenyeri ze zasinziriye ubwo ni urugero rumwe nari nguhaye ariko hari ubwoko bwinshi bw'inyenyeri zizimira muri ubwo buryo noneho iyo agize ibyago yakura agahura n'abantu babi abo bavuga wenda ushobora kwita abarozi ushobora kwita abantu babi nabo hari uburyo bahumanya inyenyeri binyuze mu mbaraga mbi bamuha
no kuvuga imbaraga mbi zishobora no kuba amagambo y'amatongerano umuntu ashaka kugutongera nabi ashaka kukuvuma ashaka kukwifuriza ibibi inyenyeri zawe zikagenda zipyinagara roho yawe ikagera igasinzira burundu ni ukuvuga rero aho ngaho ikintu abakeneye ni ukumenya ko n'inyenyeri ze zasinziriye kubera ko hari n'umuntu utabizi akajya ahora aho ngaho ngira ngo wenda nkawe wize teoloji muri bino by'iyobokamana cyangwa se by'iyiga bibiliya cyangwa se n'izindi nyandiko ntagatifu niba ariko navuga hari abadayimoni bagera kuri 7 b'ingenzi ibirwayi ni nka byaha 7 by'ingenzi cyane bashikoye abadayimoni 7 akenshi iyo ubicunze neza usanga bafite ahantu bahurira na za nyenyeri kubera ko hari nk'umudayimoni bita Lucifer ni umudayimoni ushaka ko abantu bahora biyemeye no kuvuga bibona kandi noneho akibona ku giti cye nuvuga ntabwo ari bwa butware kuko iyo ufite ubutware Imana ibaraguhaye kugira ngo usave umuntu ukena umutima kubera ko ukennye umutima ni nawe umukene mubi cyane kurusha n'ukennye amafaranga urabyemera ibyo bintu ndabyemera Imana isandinda abakene umutima ni babi cyane umukene kubera kutanyurwa so inyenyeri rero mu ncamake zifite ahantu zihurira n'uriya muhamagaro zifite ahantu zihurira n'ibintu Imana ikwihera kugira ngo ubashe gusohoza umugambi wayo mu buzima bwawe ku isi iki Imana yaguteganyirije ku isi kibashe kuba impamo niba ariko nabyita noneho inyenyeri zikanagira n'isano na buriya burinzi navugaga no kuvuga iyo uburinzi bwanze n'ibindi byose biba byanze niyo mpamvu se kibi nuvuga uburinzi ni yamahame hari ibintu ushobora gukora nawe uzi neza yuko bidahamanya n'umutima nama wawe ukakora ikintu ariko ugasigara umutima ugucira urubanza uvuga uti nubwo ngikoze ariko sicyo no kuvuga icyo kintu giba gihabanye na za nyenyeri zawe gihabanye na bwa burinzi bwawe hari n'ikintu ukora ukumva uri mu mwanya nyine wagakwiriye kuba urimo numva niba ndi hano ndi mu mwanya nagakwiriye kuba ndimo ntari hano umutima wawe uri kuncira urubanza mvuga ni nakabaye ndi hari ahantu ariko kuko mari nta kintu na kimwe garawumvira gusa ryajwi rya sekibi kandi iteka ryose uzaryumvira uhore wicuza kubera ko rihabanye n'inyenyeri zawe umutima roho ihora kwishyuza ni hahandi uzanagira amafaranga ariko ukajya uhora wumva umutima ugucira urubanza ukajya utwara imodoka nziza ariko utishimye ukajya uba mu nzu nziza ariko wumva utishimye na gatoya noneho ukajya gushakira ibyishimo hehe mu byisi mu nzoga abandi bakajya mu biyobyabwenge abandi bakajya mu tubyiniro ariko ukajyayo n'ubundi ejo ukaba wicuza ugahora muri urwo kugeza upfuye ukapfa nk'utarabayeho ugapfa exactly kandi wari utunze kubera iki wabuze bya biryo bya roho habaho ubwoko butatu bw'ibyishimo hari ibyo bita happiness ni ibyishimo by'isi ni ibyishimo byo kuba ufite inyota ukanywa amazi inyota igashira ni ibyishimo birangira by'akanya gato nibyo abantu benshi nka 99% by'abantu bari mu isi nibyo byishimo bashaka hakaba ibyitwa joy ni ibyishimo nabyo bihora bigaruka nuva bibaho rimwe yego ariko uko byibutse bikagaruka urugero nko kubyara buriya kubyara bitanga joy ariko niyo uhora ubona umwana wawe iyo joy ihora igaruka nuva ni bya byishimo byo bigira igihe bihora biza byongera nyine bihora bigaruka ariko hakaba ibyishimo umuntu yakwita bliss mu cyongereza babyita bliss ni ibyishimo bihoraho bliss ni bya byishimo umuntu yumva nk'ubu nshaka kukubona nkurikije ukuntu umeze cyangwa nkurikije ukuntu uri gifaru uri gushwanyaguza ariko nabyita uri gutwika uri kurimbura by the way ku kwezi ni ukwezi k'umuriro uko kwezi erema yako n'umuriro n'umuriro ukwezi ko gutwika ariko navuga reba mbyine uri gifaru uri muratwika no kuvuga hari umuntu ushaka kukubona akagira ngo wanyoye n'ibiyobyabwenge ashobora se nta bintu bigukoresha burya mbere yo kuvuga nta bintu banza kunywa ni urugero ariko ibyo byishimo ufite ni bya byishimo bya mwuka niba ariko navuga nuvuga bira igihe cyose waba wasuherewe
waba ukennye waba ukize byaba bihari exactly haba hari ibibazo byaba bidahari hari amahoro ibi byishimo hari amahoro yandi yo mu mutima na amahoro rero bayande bajya bavuga ngo datangwa n'abana b'abantu numva nta kintu na kimwe cyo mu isi cyaguha ayo mahoro n'umwana wabyaye ntago yaguha ayo mahoro Imana yonyine yo mu ijuru niyo ishobora kuguha ayo mahoro niyo ishobora kuguha ayo mahoro rero azanwa nuko wakanguye inyenyeri zawe ukazikoresha neza kubera ko inyenyeri zawe nizo zigufasha kuba muri wa muhamagaro wawe Imana yaguhamagariye uwo muhamagaro rero iyo uri muri uwo muhamagaro wawe na za nyenyeri zirakanguka nibyo nakubwiye ko inyenyeri zishobora kuba ubwoko butatu ariko buvunje ziriya zose hari inyenyeri z'imitekerereze cyangwa se inyenyeri y'imitekerereze niyo nge nshyira ku mwanya wa mbere hakaba inyenyeri y'urukundo niyo nshyira ku mwanya wa kabiri ubwo ariko ni nge nawe ushobora kubisobanura kwawe hakaza n'inyenyeri yo gukora iyo gukora sibyo inyenyeri yo gukora impamvu nyishyira muri eshatu za mbere ngiye nyishyira muri eshatu za mbere habaho nyine nyinshi buri wese yagusobanurira uko azumva ariko impamvu nyishyira ku nshuro ya mbere nuko niwo musingi w'ibintu byose gukora no gukunda ni ukuvuga reka nguhe nk'urugero ikintu cyose ukoze iyo ucyongeyeho ikirungo cy'urukundo ngiye nkunda no kucyita ngo gihinduka gitagatifu ariko rwa rukundo rw'Imana niyo ariko navuga nubwo waba ukoropa nubwo waba ukubura nubwo waba ibintu bye byose waba ukora iyo ubikora ukabyongeramo ikintu cyitwa urukundo rwa rukundo ariko rw'Imana unconditional love gihinduka gitagatifu ngiye nanabyita ko ariyo formule yoroshye ikangura inyenyeri formule yoroshye no formule yoroshye kuko ushobora no kubwira umuntu se inyenyeri zawe zasinzira utekereza nizihe akazibura wenda ahubwo ati wenda nubunebwe ngira ubunebwe rero buri inyenyeri yo gukanguka nkakora niyo yagize n'urugero akayiyoberwa hano ubw'inyenyeri akumva ni mu bicuko akavuga se ni biki muvuga ko ntazi byari exactly sibyo hari formule yoroshye ishobora gukangura iyo nyenyeri niyo ngiye ni formule yanjye ku giti cyawe mu bushakashatsi bwanjye nakoze niyo formule yanjye nuba ikintu cyose waba ukora cyongereho ikintu cyitwa gukunda nimvuga gukunda ndashaka ko ubyumva muri ubu buryo reka nkuhe nk'urugero abantu bashobora guteka ibiryo bitandukanye bose bakabiteka kimwe umunyu bakawushyiriramo rimwe amazi bakayashyiriramo rimwe ibirungo bakabishyiriramo rimwe umuriro bakawucana kimwe ariko wajya kubiryaho nyuma ukumva ibyo biryo biratandukanye ibyo bintu wabyemera ndabyemera ibyo wabyemera ndabyemera abakecuru bavuga ngo hari ukuboko kuryoshye ngo cyangwa benzi bakavuga ngo hari urutoki ngo rwa runaka cyangwa iyo bikozemo biratema cyangwa uriya mu mama ngo afite ukuboko ngo iyo iyatetse abana bose bagahurura bakarya kubera ko nubwo yateka imyumbati igeretse ku bishyimbo ishobora kukurutira umugore ashobora gutekera umugabo we imyumbati igeretse ku bishyimbo ikamugwa neza kurusha ibiryo byo muri hoteli byatetswe n'umushefu wabyize mu Butaliyani kubera iki umugore aba yatetse harimo ka karungo kitwa urukundo ya nyenyeri y'urukundo bayashyizemo sisi nicyo kintu iri kucyumva abayashyizemo ako karungo urubona akarungo udashobora ko nta magambo wabona yasobanura icyo kirungo ariko tekereza ko umugabo binamugwa neza uri kumva binamugwa neza thank you okay good okay thank you shaka yabibonye ko ndiku hano hari abahungu bavuye kuri YouTube ntabwo bariho okay nta kibazo oya kwihanagura hano biremewe no kunywa biremewe kuko hano ntabwo ari mu hekaru ntabwo ibintu byanditswe ngo bize bikorwa ku rutonde yes urakoze cyane sibyo ko n'abahungu bagukunda cyane barambwiye nese barambaza ako mama uretse kubeshya ko azaza baramukunda cyane ubu nibo bari gufashwa kuruta abadukurikiye hano nibyo ariko turanakunditse nawe ufite inyenyeri yo gukora urakoze cyane ubwo twari turimo dusobanura ndi kubwira ukuntu hari formule ishobora koroha yafasha abantu wenda ibyo bishobora no kuzaza no mu byigisho bindi uzigisha bijyanye n'inyenyeri ukajya ukunda no kubigarukaho cyane no gusengera abantu kugira ngo bayikangure ariko hari ikintu cyane cyane nk'inyenyeri yo gukora kuko inyenyeri yo gukora ishingiyemo byose
ishingiyemo byose n'inyenyeri y'urukundo nibyo nakubwiraga ngo inyenyeri y'ibitekerezo iy'urukundo niyo gukora nge nzihuriza ahantu hamwe nkazifata nk'aho ari formule yakorohereza abantu no gukangura n'izindi zose kubera ko urukundo mu rugo niba ruhari yego uzi ko ushobora gufatisha umufasha wawe kubera gusa ibiryo umutekera yego akabura handi yabirya ngo biryohe urabyemera ibyo bintu cyane ubundi iyi nyenyeri zikangutse baravuga bati uriya muntu ashobora kuba afite ntago ari gusa ashobora kuba ashyiramo inzaratsi uri ko ibyo bintu bagira ngo ni nkako bimeze nuvuga n'akandi kazi ako ariko kose iyo ugakoze ugakunze ukongeramo urukundo kukongeramo urukundo ni ukugakora udatekereza inyungu gusa nuvuga ugakora nk'uwikorera waba ukoropa waba ugira ngo ntabwo umenya ahantu inyenyeri zawe zindi zikangukiye kubera ko uhinduka umuntu ukenewe yego cya kintu twahereyeho mu kanya nuvuga ikintu cya mbere mwene umuntu akenera kuri iyi si ni ugukenerwa kumva ko akenewe ukenewe bingana iki rero ubundi ujye uwicara wibaze ubundi nyenewe bingana iki ukenewe bingana iki uri umuvugabutumwa ukenewe bingana iki yego se koko natwe tujye twisuzuma exactly uri umuganga ukenewe bingana iki uri umwarimu ukenewe bingana iki ikintu cyose waba ukora ukenewe bingana iki kugira ngo ukenerwe rero ni uko wongeramo cya kirungo nuko wongeramo cya kirungo kugeza ubwo nta wagusimbura niba ariko navuga ukaba mbure bipfi cyane none koko wabura bikanapfa kubera ko inyenyeri yawe nta muntu umwe wayishyikira kubera ko iracanye ahubwo noneho ugahorana imigenzo ituma ya nyenyeri yawe ihora yaka iyo migenzo no gusenga ni ukubaha Imana ni bya bindi bavuga ngo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo ibindi byose muzabyongererwe nubabanza ushaka amahoro yo mu mutima ibindi byose bikikiza ayo mahoro ni bwa bwami bw'Imana Imana yavugaga Yesu yavugaga banza ushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo ibindi byose uzabyongererwa ntabwo ari banza ushaka ibindi byose ubwami bw'Imana uzabwongererwa abantu rero bo babanza gushaka ibindi noneho bwa bwami bw'Imana kubera ko babwibagiwe bugahora bumeze gutya ari nka danje avuga ati nubwo birimo ariko hari danje hari danje hora itera kubera ko ubwami bw'Imana buri empty nta kintu na kimwe kirimo harimo umwijima hamwe n'inyenyeri rero ubu bwami bw'Imana urabanza ukabwuzuza kubera ko iri mu nyenyeri yawe uba uri gusavinga Imana kuko Imana ikorera mu bantu Imana umuvandimwe atakubonamo ntayo ufite Imana tutabona Imana umwana wawe atakubonamo ntayo Imana umuturanyi atakubonamo ntayo nubwo wahora uyivuga ku munwa niba batayibona ntayo ni ukuvuga rero iyo ifite ku mutima n'ibindi byose biraza n'ibintu byose ntunamenya n'ubufindo bw'Imana Imana hari yikorera utuntu twayo niko bajya bavuga kubera iki za nyenyeri ziraka noneho na byaha bya twavugaga ngo birindwi ibona abadayimoni barindwi babyo nabyo ubwabyo urabigenzura niba ariko navuga nuvuga nta hantu Sekibi atoborera ashaka kwangi kuko nibyo Sekibi anyuramo yica ya nyenyeri kubera ko uzareba ibikugaragiye byose biba byihishemo ibintu bije gusinziriza za nyenyeri zawe uko zisinzira niko usuhererwa kurushaho uko usuhererwa kurushaho niko ushaka ibindi bintu bitari bya kamere nuvuga none bikaza bikagusinziriza burundu kuzageza ushize mu mwuka rero kuzageza ushize mu mwuka gapfa nk'utarabayeho kandi wari ufite byose niyo mpamvu ngushimira cyane kuba warabashije gutangiza kino kintu cy'inyenyeri ushobora no kuba warabikoraga icyo gihe ariko aho ntangiriye kubikurikirana ni muri uku kwezi by'umwihariko cyane ko ari ukwezi k'umwihariko rwose ndagushimiye cyane n'abakumva n'abatwumva bose nizere ko buri munsi bagomba ntibakabifate nk'aho ari ibintu bizahoraho ntabwo ari aya ni amahirwe y'imboneka rimwe ntabwo uyu mugisha uzahoraho niyo mpamvu mwangurira abantu guhora hano guhora bakurikiye ubundi se nimugoroba saa mbiri uri gukora iki uretse kuba uri mu buyobi nk'utwo two kuri TikTok cyane inyamaswa twigira ibyo bimaze iki inyenyeri y'amatwi waje hano mama Lionel akagukangurira akagufasha gukangura inyenyeri cyane ko ari ni kuko Imana ikuvugiramo wowe umeze nka uri mikoro y'Imana wowe uri igiki ntacyo uri mikoro y'Imana
ndarangururira iyo uvuga njye uri kuvuga ntabwo ari wowe mba ndeba ikintu kikurimo kuko ikikurimo nicyo gifite agaciro cyane kurusha n'uyu mubiri w'inyuma kurusha ibi byose ni inyongera ibi byose ni inyongera ibi byose bizashira ariko hari ikintu kitayagishira kitubamo hari ikintu kitagishira nibyo ndi bavuga ko nko mu myaka 200 iri imbere nta kintu na kimwe umuntu atunze none ahangaha azaba afite wabyemera ibyo bintu mu myaka 200 n'ikimenyimenyi kugira ngo umuntu abeho mu myaka 400 hacamo ibisekuru bigera kuri ku bihumbi hacamo abantu ibihumbi 492 niba wowe tubona none aha inyuma ya mu myaka 400 ishize hari abantu ibihumbi 4 basogokuru na basogokuru zazaza bawe cyane ibisekuru 12 n'abantu ibihumbi 492 ngomba rutekereze abo bantu bose babayeho kugira ngo tubone mama Lionel nonanga ese imitungo batunze yagiye hehe uri kubyo bintu byagiye ko uri kubyo byagiye hehe none tekereza imbere yabo yego ya mitungo iyo yagiye nuva ni kigaragaza ko natwe mu myaka 400 iri imbere ariko bizaba bimeze so rero nuko iki tutakwita ku kidapfa kitubamo kurusha ko twashishikazwa n'ibipfa n'ibigenda nta bundi buryo rero buhari uretse gukangura izo nyenyeri kandi ukangura izo nyenyeri ibintu birikora ni ibintu byoroshye kandi kuzikangura no gukurikiza imigenzi tumazikanguka nibyo iyi nyenyeri mikorere rero ndashaka kuyitindaho iyi nyenyeri mikorere ntibishoboka ko umuntu ashobora kuyizimiriza ku giti cye bitewe n'ikintu umuntu Imana yaguhaye icyo ukora cyangwa se ukaba urimo ukora ibintu bitari mu nzira zawe ukaba urimo ucuruza kandi muri wowe ufite inyenyeri yo guteka ukaba uri muri hoteleri kandi inyenyeri yawe yo gucuruza imyenda ubu hariho abantu baburanye n'inyenyeri zabo bakaba bari gustaragoringa kubera no kuvuga hari umuntu uri mu nyenyeri yundi na mugenzi we nawe akaba ari mu nyenyeri yundi kubera iki bitangira cyagihe umwana akiri mutoya no kuvuga hari ukuntu umwana akura azaba pome ariko abo anyura mu maboko yose bakajya bamusunikira kukuba icunga cyangwa indimu noneho umwana namara gukura kubera ko bamugoroye bamujyana kukuba icunga cyangwa se indimu bizarangira atabaye icunga rizima noneho ntanabe pome yavukiye kubayo ni hahandi rero nagiye nkubwira humuhamagaro nshobora kubwira nti reka duhumirize none utekereze nibiki wakora mu gihe ari we mukire wa mbere ku isi ufite amafaranga yawe yose ufite amafaranga yose abaho ku isi ushaka nuva bakugize umukire wa mbere ku isi wakora iki mama Lionel tubwire reka bareka gose ko kabaza ikibazo ko bisaba kujyana muri laboratoire muri laboratoire nka gipima cyangwa se ikintu cyambere nawe burese bazuze ibitekerezo nawe ushaka guhita wawe kijyane mu mwuga banza afata nushaka amasegonda make utekereze ndi umukire wa imagine ishyire muri umukire wa mbere ku isi niki kintu wakora nsubize nakubaka amavuriro akomeye cyane n'ibikoresho bikaze nkafata abana b'igihugu n'abandimo nkabohereza kwiga ubuganga mu gihugu n'abanzi gifite abahanga ku buryo mbanza gutanga ubuzima mu gihugu ndimo hakaba ubuzima nicyo kintu cya mbere nakora n'ubundi urabikora n'ubundi urabikora nubwo utabikora mu buryo bufatika ariko inyigisho zawe zonyine n'ubuvuzi ku rundi ruhande urabikora nukuvuga none ufite amafaranga nukuvuga none uramutse ufite amafaranga wabishyira no mu ngiro none bikaba ari ibintu bifatika koko bikava no mu magambo gusa no kuvura imitima ukavura n'imibiri nuba byarenga za nzego z'imbere zikaza n'inyuma niba ariko nabyita icyo kibazo nari ngikobaje kubera iki nuko abantu benshi batakaza inyenyeri zabo kubwo gushaka amafaranga turimo turajyana nuva hari ikintu uhamanya n'umutima nama wawe hari ikintu roho yawe ihora ikubwira byaba byiza ari cyo urimo ariko urusaku rwinshi ruturuka hano ku ruhande urusaku rw'imitego ya sekibi baraguteza ubukene aho kugira ngo ukore ikintu uhamagariwe gukora ujye gukora ikintu giciriritse kugira ngo ubone utwo kurya two munsi ariko uzakomeza kudukorera gutyo ntabwo uzigera uhaga
nta nari muzigero uhaga kubera ko ntabwo uri mu muhamagaro wawe nta nubwo uzabinoza ubundi bakubwira ko uri mu muhamagaro wawe birangwa n'ibintu bine by'umwihariko no kuvuga icya mbere ubu bikunze icya kabiri bitakuvunnye icya gatatu bikugirira umumaro bikagira n'umumaro abakugaragiye bose icyo kintu ibyo bintu bine ubyujuje ubu uri mu nyenyeri yawe noneho hari umuntu uba ukora akazi kamuvunnye atagakunze ahora kitotombera uri kumva ntikamugirira umumaro impamvu katamugira umumaro nuko nta n'ikintu agakuramo nta nubwo kamufasha nta nubwo kamukiza uri kumva noneho ntikanagira n'umumaro abandi nuva n'abamugaragiye ntago ariko akagumamo kubera ko namabura kindi bivuze ko ari mu bintu atagakwiriye kuba arimo nta nubwo abinoza kubera ko ntabwo ari byagakwiriye kuba arimo ikintu kizaba bizarangira apfuye nk'utarabayeho kubera ko yabayeho ubuzima kandi n'umutima we uhora umubwira uti nyamara n'ikimenyimenyi uzasanga nk'umuntu akunda nk'ibiganiro bya mama Lionel kubera iki abona ibintu urimo nawe ari byo roho yihora imubwira kuba yajyamo ariko kubera ubuzima arimo ntabwo bumwemerera kubijyamo kandi aramutse abigiyemo byahita na bya bindi ashakira hariya byakwizana ni ibintu bihita byikora ni nk'ubufindo bw'Imana iyo uri mu nyenyeri yawe amatunda imigomoro yo mu ijuru iraza ntumenya Imana yikorera utuntu twaye kubera ko n'ubundi iyo nyenyeri nicyo kintu Imana iba yaragushatseho cyo kuza gusoza kuri iyi si kugira ngo ukenerwe ube wa muntu ukenewe noneho uwo muntu rero utari mu nyenyeri ye azakomeza kuvunika kugeza apfuye ari mu nyenyeri itari iye azabibwirwa n'ikirere azabibwirwa nuko ibyo binarimo nyine ntabwo abikunda ntabwo bimunyuze nta nubwo bimugirira umumaro wamuhindurira ubuzima ntibinagirira umumaro abandi kuba rero abantu bari mu nyenyeri zitari izabo ni ibintu byeze cyane biranuzuye niyo mpamvu abantu bagomba gukanguka ukareba ese wa mugani mfite amafaranga yose ibi byose ndi kwirukaho ndamutse mbifite ubundi n'iki najyamo icyo kintu rero gifitanye isano na ya nyenyeri yawe ikintu wakora ufite amafaranga ni iki yose nuvuga ntabwo uri gushaka indamu noneho ni iki rero icyo kintu ahubwo noneho ugiye gutanga nibyo wavugaga ejo ntugahore usenga usaba ahubwo nushaka senga uvuga uti Mana nkoresha ngira igikoresho cyawe bimeze nka ya nkuru hari inkuru y'umusabirizi yari umuntu w'umukene cyane arangije ajya kwiba amacunga ahantu bamwirukanganye ajya mu ishyamba yihisha mu giti abona intare ifite ikinyama ikizaniye akanyamaswa gatoya kari karavunitse noneho ije igasanga iragahereza no kuvuga intare yagiriye impuhwe akanyamaswa kandi kari karavunitse irakazanira ashobora kuba ari nk'impyisi muri za nyamaswa z'indyanyama zo mu ishyamba none wa muntu akaba yarabirebaga arangije yitotombera Imana arayibwira ati Imana ni gute intare ishobora guha indi nyamaswa ngenzi yayo njyewe nkaba nta muntu umwe ujya umpa n'urugero kandi nanjye warandemye nk'abantu batangira kwitoza mbere Imana aza guhura n'umusaza aramubwira ati rero urumva yamugejejeho iyo nkuru y'ibintu byabaye mu ishyamba umusaza aramubwira ati Imana wowe ufite amaguru yose ufite amaboko yose kari akanyamaswa wavuze intare yahaye icyo kurya ko karamugaye nuvuga gafite ubumuga ntabwo gafite ingingo zose z'umubiri ikimenyetso kirimo ntukitotombera Imana ntabwo ishaka kuba nk'akari akanyamaswa ahubwo irashaka kuba intare muri make Imana irashaka kutanga ntabwo ishaka ko uba mu mubare w'abantu bahabwa gusenga rero hari igihe abantu basenga nawe agasenga buri gihe asaba noneho hari igihe rimwe na rimwe Imana ntabwo yigeze irekera kuba nziza ahubwo rimwe na rimwe tuba indashima nibyo nkunda kuvuga ngo umuntu ntari mu bitaro ntarembye sibyo ntunashimira basi kutari mu bitaro hari ahantu hatatu buri umuntu akwiye gusura byibuze nka rimwe mu kwezi mu bitaro cyane ku kiriyo
mu marimbi no muri gereza urakoze cyane no kuvuga ubundi utaraho hantu hatatu nuraho hantu hatatu byandi bavuga ngo uko wabayeho kose hari uruta ibyo bamwe barirana nibyo abandi baririra umuntu uri muri gereza ashobora kuba ari kurira kuko ari muri gereza kuko yakatiwe kuko bimeze gutya na gutya na gutya na gutya ariko iyo abonye uwo basohoye bagiye gushyingura aratuza akavuga ati nubwo nakatiwe ndacyahumeka w'abazima sibyo noneho uri mu bitaro nawe ari jare uri muri koma akavuga ati byibuze nubwo ndi mu bitaro hari undi uri muri koma none utanazi niba zanagaruka byibuze ndi kuribwa ariko ari kizere ko nshobora kuzakira nutazakira nawe aracyahumeka umwuka w'abazima bakubwira ko umuntu wese urupfu rugezeho ikintu cya mbere yifuza ni igihe cyo gushyira ibintu ku murongo atashize ku murongo none umuntu ugifite igihe ikintu cyonyine aba afite n'urwitwazo none utekereza ntabwo uri muri gereza nturi mwirimbi uri kumva nturi mu bitaro nubwo waba unariyo deje nubwo waba unariyo uracyahumeka w'abazima ariko ugasanga amasengesho yawe ahora amaso agahora abona ibibura kurusha uko abona ibihari exactly kandi burya iyo utabasha kwishimira n'ibyo ufite n'ibyo ushaka ntabyo ubona uturya nabi uhora umeze nk'umwana w'ingayi Imana ntabwo ikunda abantu bameze gutyo n'ikimenyimenyi uwo muntu no kugira ngo asubizwe biragoranye biragoranye babanza ubinda amasengesho yacu yakabaye gushima tekereza nk'umwana ahora akubwira ngo mpa ari umwana buri mwanya ahora komanga ngo mama mpa ukuntu nawe wajya umufata akaba n'igihe umuhana avuga ngo merci aranafite deje ahubwo ahora kwakanako arafite kuko umwana niba yambaye exactly ariko tekereza umwana uhora ushimira umwana uhora ushimira byagenda gute tekereza umwana aje akakubwira ati mama akakwereka ati warakoze kungurira ipanzu ukuntu imbera kandi wayiguze nk'umwaka ushize uri kubyo bintu exactly ejo uhita uvuga uti none ahubwo ngwishyura imyaka 5 niko n'Imana niko bimera n'Imana niko bimera uvuga ahubwo uyisenga usaba nkoresha ngira igikoresho cyawe ngukorere niba ariko navuga natanga iki aho kugira ngo uvuge ngo niki nahabwa avuga uti niki natanga niki natanga iyo usenze gutyo Imana koko birikora ni ibintu bita byikora kuri iyo sengesho riba ari sengesho rya nyaryo niki nakora niki natanga nakunze kara kantu nyine wongeyemo ko kuvuga ngo aho kugira ngo uhore umeze gutyo jya unanyuza mushimire jya unyuzamo uha Imana icyubahiro ibyo rero ntabwo byakubaho utari mu nyenyeri zawe umuntu utari mu nyenyeri ye niwe uhora avuga ngo mpa kubera ko ari mu nyenyeri itariye iyo uri mu nyenyeri yawe ntabwo ibyo bintu byo guhora uvuga ngo mpa ahubwo nawe uratanga ese aho kugira ngo uvuge ati Imana impa wowe wavuze ute ahubwo nkoresha nanjye ntanga nyereka uwo hari umuntu nzi iyo yabaga afite ibibazo ntabwo yajyaga gukanyarira ngo ajye gusenga cyane yarasengaga yego ariko n'utwo asigaranye akaba yateka agashyira abarwayi na duke asigaranye agateka agashyira abarwayi nuba cyagihe ageze uri ku byo kintu cyagihe ageze ku gasongero ka nyuma cyagihe nyirakeneye Imana nibwo none hagenda agatanga uri kumva uwo muntu uri kumva uwo muntu ndakubwiye nyuma y'igihe yahitaga abona ibisubizo yari nka formule nawe yerera himbye burya buri muntu wese ashaka kugira formule nayo nshaka style nshasha njya muri garderobe nkafata igikapo ngahereza abantu urakoze cyane nako naheruka umwene banibuka ko naheruka gutanga umwene nuko ni n'umwuka uba uri kwishyiramo wo kwakira ibintu bishya no kuvuga iyo urugundira ibintu bishaje n'ibishya ntabwo biza ako kantu nuvuga rimwe na rimwe bisaba kurekura ubuzima burimo kurekurerega uzarebe ubuzima ni nk'amazi atemba amazi atemba barimo ubuzima burya amazi atemba wanayanywa ariko uzareba amazi y'ikidendezi abamo mwanda ibikeri byibika nko bigenda niyo rero ukunda kugundira uhora umeze gutya uhorana ibiroho icyaro uhora ugira ukabika so abantu rero benshi bari mu nyenyeri zitari zabo nibyo bari mu nyenyeri zitari zabo nayo mpamvu basenga nabi nayo mpamvu babaho ubuzima bw'ibihano kandi bakabayeho ubuzima bw'ibihembo ngushubije gutyo mu ncamake ariko ntago ari ncamake ndiko wati ncamake ntabwo nawe dikore cyane yuko kuvuga ngo uri umuhanga
abahanga cyane abandi bishimye ariko tugeze mu minota yitwa baza Dashimo muri baza Dashimo murandika ikibazo wamubaza ariko nawe bazi ikibazo nk'icyo kitari kigaridiyene hari umuntu ugira ibibazo by'ibigaridiyene by'ibiprimaire hano mubazi ibibazo by'ibidogitora ariko umwanya muri kubizandika reka nanjye ngire nk'ibibazo bibiri mbabariza nk'umuntu uri kuri tere ariko hano muri studio za Pastor Alice hari ibihe byiza hararyoshye kabisa ndashaka kubaza Dashimo icyaha gishobora kuzimya inyenyeri cyo ni ikibazo cya mbere cya kabiri kikavuga ngo umuntu yakwatsa inyenyeri y'undi muntu icyaha cyazimya inyenyeri nibyo kubera iki muri ya myitwarire umwana avukana iyo ahabanye nayo nuvuga hari imyitwarire umwana avukana ni imyitwarire myiza nuvuga ni ingeso nziza zirinda ya nyenyeri nubwo nakubwiye ngo umwana ashobora kuvukana inyenyeri y'icyubahiro wajya kumutamika akanga akitamika cyangwa se washaka ko yitamika akakubwira ngo ntamika kubera ko yavukanye icyo cyubahiro cyangwa se yavukanye gutanga yavukanye kugira icyo atanga iyo yavukanye kugira icyo atanga ujya kumutamika akanga ahubwo akakubwira ati reka mbyikorere none iyo yavukanye inyenyeri y'ubutware niyo ariko navuga ujya uramubwira ngo itamika akanga akakubwira ati ntamika kuko ni umutware ukabona umwana ukabona yigize boss kabisa ukabona yabayoboye ukabona kandi no kuvuga uyu mwana bikomora he ko twese turaba uri kuvuga ukajya ubura umwana nta muravuga akavuga ati calm down shyira agapira hasi ubundi ko bakunda kubyita noneho inyenyeri zirindwa n'ingeso nziza inyenyeri zirindwa n'ingeso nziza ni ukuvuga icyaha cyose ikintu cyitwa icyaha kubera ko cyicuza mu mutima wawe ni ukuvuga abantu bashobora kukubona nk'umuntu mwiza ariko imbere muri wowe naho hari ibintu wishinja ntabwo nibyo bavuga ngo ntabwo uriya wahamijwe ibyaha ari we munyabyaha burya wa nyawe umunyabyaha wa nyawe urubanza rwa mbere rwo rubera hano mu mutima wawe nuvuga twese dushobora kuba tubona uri umwere 100% tubona uri Imana y'u Rwanda ariko nawe iyo wiherereye uravuga uti Imana mbabarira ibi nyezaho kugukiranirwa kuko nawe none se kuko nta muntu ububizi kuki wowe ubyishinja ari wowe nuko umutima wawe ubugucira urubanza nuva umutima ugucira urubanza ryari iyo zangeso nziza wavukanye iyo bwa butagatifu wavukanye businzirizwa n'ibyaha nuva ngiye navukanye inyenyeri wenda yo gufasha abantu guhindura ubuzima n'urugero wavuka inyenyeri yo kubwiriza abantu y'ubutumwa nuvuga uri intumwa y'Imana niba uri intumwa y'Imana hari uburinzi ugomba kuba ufite nuva hari ingeso hari imyitwarire iyo myitwarire myiza irinda kuba intumwa nuva hari ikintumwa ntabwo uri lay person twe tubyita lay person lay person ni umuntu usanzwe ni umuntu uri hari usanzwe wowe umeze nk'aho uri fenomeno nuva niba uri fenomeno nuva ntabwo usanzwe uri intumwa niba uri intumwa hari uburinzi ugomba kuba ufite ubwo burinzi ni imico ugiye kubireba ni imico ni ukuvuga imico hari ibintu utakora hari ibintu abandi barya wowe utarya hari ibyo banywa utanywa hari aho barira ntarira hari ibyo bakora utakora kubera icyo utabikora kandi rimwe na rimwe utanabibujijwe kurinda nyenyeri yawe byitwa icyaha rero iyo ukoze ikintu kibangamira ya nyenyeri noneho ya mico yakayirinze igasinzira ni nko gusenya abasirikari barinda ya nyenyeri uri kumva ibyo bintu niba abantu barara inyera banywa basinze wowe ubusinzi burabangamira ya nyenyeri yawe wibeshye ugasinda ntabwo waza hano ngo tubwirize ngo bikunde nuva gusinda kuri wowe ni icyaha ndabibujijwe urabibujijwe cyane sibyo gukora ibitera soni ni icyaha kubeshya ni icyaha sibyo kubera ko kubeshya bisinziriza iki ya nyenyeri kurimo ni ukuvuga icyaha gisinziriza inyenyeri rero kubera ko kiburizamo za mbaraga z'inyenyeri ni ukuvuga iyo ukoze icyaha uburinzi buba buvuyeho inyenyeri niyo yaba yakagagurishya irahita imera gutya ejo niwongera ukagisubiramo igenda imera gutya ejo niwongera ukagisubiramo isinzire burundu noneho rimwe na rimwe no gukangura abantu binanira bya bindi bivuga ngo igifaru bakizimije bakizimirize mu kirere kibe down uzane biriya bintu byawe ngo byo kuba igifaru reka da mu kirere se kibarajya bizimirizari niyo mpamvu icyaha rero gishobora kuzimya inyenyeri
gishobora kuzima inyenyeri. Urambwiye ngo umuntu yagufasha y'undi muntu nakwakiriza inyenyeri, igisubizo ni yego na oya icyarimwe. Yego kubera iki? Nimvuga ngo umuntu yakwakiriza undi nyenyeri, ikintu umuntu yagufasha mu kwatsa inyenyeri nuko agufasha kuguha, no kuvuga ni nko kugukangura, kuguhishurira. No kuvuga kugira ngo nkangure inyenyeri y'umuntu cyangwa se ukangura inyenyeri y'umuntu, no kumufasha kumenya yuko yanasinziriye no gusobanukirwa inyenyeri. Noneho urumuri, burya urumuri iyo mfite buji ndaguha, nkagucanira, nkagukongereza. No kuvuga ni yego cyangwa oya kubera iki? Nuva nshobora gushaka kugukongereza ariko wowe utabishaka. Nuva biranagora gukangura umuntu wisinzirije. Usinziriye bya nyabyo wamukangura, uwisinzirije ntabwo bishoboka. Uriko ibyo bintu no kuvuga ni yego cyangwa oya kubera iki? Nshobora koko kukangura inyenyeri y'umuntu, ariko nkangura inyenyeri y'uko umuntu nawe ashaka gukanguka. Arasinziriye koko bya nyabyo, sibyo? Arasinziriye, ndaje mfashe indobo yuzuye amazi akonje, kuko ibi byigisho byawe rimwe na rimwe binaryana mu matwi. Hari n'umuntu utabyumva, uri kumva ngabyumva nkumva urimo nuva wowe ikintu uri gukora, ubufashe indobo yuzuye amazi akonje ukayijugunya mu maso y'umuntu usinziriye. Iyo asinziriye rero akagukurikirana, ya ndobo y'amazi imugwaho, iyo imuguye harakanguka, na ya nyenyeri gakanguka. Nicyo kintu uri kumukorera. Zirambaraga ubu mwoherereze kuriya kuntu ubu musengera, izo nyenyeri uri kuzikangura. Ariko ukangura wa wundi usinziriye koko bya nyabyo. Uwisinzirije rero ni ikibazo gikomeye cyane. Ni zancakura wavugaga, uzacabiraye. Uwisinzirije ndijijisha, ndi kuko uri kumva ibyo bintu, ubivuze gake haburaga hakangura uvuge neza, nanakwereke ko zakangutse. Ariko mu by'ukuri nta kintu na kimwe kiba cyabaye. Nuvuga igisubizo ni yego na oya, kubera ko uwisinzirije biragoye ni oya, icyo wakora cyose biragoye. Nuvuga bisaba umuntu ku giti cye, yuko nawe aba afite uko kwemera nuko kwakira. Iyo afite uko kwemera koko, uramufasha gukanguka, uramukongeza, umuha ku rumuri, kuko ufite urumuri ukamuha, wamuha nawe agakanguka. Ariko ari yisinzirije, ibyo wakora byose biragoye. Se kibakunda bisinziriza rero cyane, ni nabo bashaka cyane. Nuva aragukora ku buryo atuma unisinziriza, atuma unisinziriza. Niba umuntu wumva nyine n'ijambo ry'Imana, bandi bajya bavuga ngo umuntu nakwereka ku kwezi, kugira ngo ubone ubwiza bw'ukwezi bisaba yuko ureba ku kwezi. Ariko hari umuntu wereka ukwezi, hari umuntu wereka Imana, hari umuntu wereka ubwiza bw'Imana, hari umuntu wereka ubwiza bwa Yesu, hari umuntu wereka ubwiza bw'ijuru, hari umuntu wereka ukamwereka, ariko kugira ngo arebe mu ijuru akareba rwa rutoki uri gukoresha. Sinzi n'icyo kintu uri kucyumva. Ntabwo ushobora kubona ubwiza bw'ijuru, ubwiza bwa Yesu, ubwiza bw'Imana ukiri kwita kuri rwa rutoki. Reba aho bakwereka, wirebe exactly. Dore ikibazo hano. Nuva ngenda ndabanza nshira urubanza evangeliste cyangwa se pasteur Mama Lionel mbere yuko ndebe ibyo ari kumbwira. Yego. Hano ibibazo byatangiye kuza. Wa mbere arabaje ngo ese inyenyeri ko numva ijya gusa n'impano karemano ni kimwe. Yo ni kimwe wabisobanuye. Byenda kugirana isano. Byenda kugirana isano, burya impano nese kuki bavuga ngo afite impano ngo yo gukora. Ngo rero umuntu afite impano yo gukora. Ushatse wabihuza n'inyenyeri. Wabihuza ni mu mvugo zitandukanye, ariko inyenyeri ni mu yindi dimension. Nuvuga impano biraciriritse, ni ibintu byo mu mubiri cyane. Impano sibyo? Impano ni ibintu byo mu mubiri, inyenyeri ni byo mu mwuka. Turimo turajyana. Nuva hari imvugo zo mu mubiri, hari ibintu amagambo adashobora gusobanura. Nibi twihandagaza tugasobanura n'ukwigerezaho. Kuko ibi bintu turi gusobanura byahozeho na mbere yuko amagambo abaho. Nuva n'ukwihandagaza, n'ukugerageza. N'ukugerageza. Impano wabishyira ngo mu mubiri mu buryo buciriritse.
buno busanzwe noneho inyenyeri ni mu buryo ni mu yindi dimension ni mu buryo bw'umwuka niba ariko wabyita mu ncamake mbisubije gutyo inyenyeri ni mu kugaragara inyenyeri birenze nushaka fata impano uyongerera imbaraga inshuro 1000 ubyita inyenyeri noneho yego hano hari ikibazo cy'ikidogitora kirabajije ngo mfite ikibazo ese uwo mwashakanye yacana cyangwa akazimya inyenyeri yawe wakora iki ngo urinde inyenyeri yawe ku rushako rwawe icya kabiri ese undi muntu yakwiba inyenyeri y'undi murakoze arakoze cyane mu bashakanye hazamo ubundi bwiru mu bashakanye kuko iyo burya mwashakanye muba mwabaye umwe na Bibiliya bivuga neza ngo bituma batakiri babiri ahubwo bahindutse umubiri umwe kandi burya niyo yaguciye inyuma no mu mutima urabyumva ko hari ikintu cyabaye ariko ukoberwa icyo ari cyo hari ibintu tujya twita ngo astrotube cyangwa se mu zindi mvugo hari ibyo bita ngo soul tie hari ukubohana kwa roho nuvuga umugabo n'umugore iyo wahuye hari imigozi bazirikana ariko navuga mu buzima bw'iby'umwuka barabohana bahinduka umwe impamvu bahinduka umwe no kugira ngo n'ikintu baremye n'umwana babyaye bamuhurizeho bwabo umwe niba ariko navuga ni nayo mpamvu ushobora gutekereza umufasha wawe nawe akagutekereza ukiyumva ko atameze neza umufasha waguciye inyuma ndakubwiza ukuri urabyumva ukijijisha hari ikintu uko byagera kose hari ikintu kibaho noneho iyo uri mu mwuka bya nyabyo uranabimenya iyo uri mu mwuka bya nyabyo urabimenya nubura ukuntu usinzira ukarota ikintu kikuryamye iyi nyenyeri yawe yaka iyi nyenyeri y'urushako yawe yaka iyo agiye urabimenya niyo atangiye guhirahira kugenda urabyumva pe ushobora kubimubwira niyo hagahiye n'igitekerezo iyo kije kubera ko ibitekerezo byanyu biba byarabaye bimwe mu mwarabaye umwe mu mwaranywanye urabimenya nuvuga uwo mwashakanye rero yayiburizamo koko nibyo yayiburizamo ashobora kuyisinziriza ashobora kuba imbarutso ituma isinzira kubera ko mu mwuka mwarabohanye niba umuntu mwarabohanye mu mwuka rero imigozi agatangira kuyica hari bundi bakubwira ko ibyago bye bibi byawe n'imyakuye ibi yawe iyo mwabohanye no kuvuga iyo agiye iye igasinzira niyawe biyikoraho kubera ko biba byarabohanye niyo mpamvu gucana inyuma ni ikintu sinzi ukuntu umuntu yakita nuvuga ni icyorezo ni icyago gikomeye cyane cyo gusinziriza inyenyeri ni ukuvuga iyo afite inyenyeri yakagahura n'umuntu ize zisinziriye imbaraga zimuvaho zijya kuri uwo nguwo niba guciye inyuma ku muntu ufite roho mbi niba ariko nabyita kandi burya kugira ngo ujye guca inyuma nuko urukundo ruba rwajemo iba yasinzirijwe yagiye ahandi biri kugenda ruba rwayobye ni nayo mpamvu yashyizeho ikindi kibazo cyongeraho ku kindi ngo undi muntu yakwiba inyenyeri y'undi ese ubwo iyo nda ntibikwibye inyenyeri that's it ubundi nuko mu magambo bigoye kubyumva ariko mu mwuka wabyumva ni ukuvuga niba abantu babiri iyo bahuye babohana nuva n'inyenyeri zabo zirabohana ibyago bye bizaba ibye imigisha y'izaba yawe noneho najya ku ruhande agahura n'undi ufite roho mbi ibyago bye nabyo bizaza iwawe kubera ko wowe roho yawe igice kimwe cya roho yawe arakijyanye noneho agiye kugukoyorera gukoyora uri kumva icyo aricyo gukoyora imyako ayiza noneho kuko niba bimuriho nawe birakujyaho kuko mufitanye igihango inyenyeri yawaje kwizera exactly no kuvuga nuva hari umuntu ujya hanze ubuzima bwanyu ntibuzongere kuba nkuko bwahoze ukundi inyenyeri zikazima zigasinzira nibyo bavuga ngo gucana inyuma ngo bitera imyako iriya myako baba bavuga nuvuga ni ingaruka z'inyenyeri iziba zarasinzire cyangwa se zarayobye cyangwa zaratwawe n'abandi bantu ni ukuvuga niba wowe ufite inyenyeri niba ufite amavuta y'umuntu ashobora kuyatwara nuvuga wowe n'ugenda nuvuga ugiye ku muntu runaka uciye inyuma wenda umufasha wawe amavuta yawe umusangijeho nawe agusangije ku byakuye aranasuhererwa uramubona ukabona yarasuherewe niba ari umuntu wari ufite inyenyeri yaka akunda gukora
none se kuki bajya bavuga ngo runaka ngo yarakoraga cyane ngo ariko ngo yarangijwe n'abagore ngo abagore baramurangije bamurangije gute inyenyeri bagiye bayisinziriza gahoro gahoro igera hirasinzira burundu none ahinduka umunebe daimoni w'ubunebwe aramwinjirira neza aramurangiza muri make ibisubizo aho ngaho byose ni yego ariko ishobora no kuba oya kubera izindi mpamvu nazo wenda umuntu yasobanura mu ncamake ariko icyo ashaka kumva ni icyo ngicyo tumusobanuriye. Hano hari ikindi kibazo abajije ngo ese umubyeyi wawe mada wawe ashaka kukuzimiriza inyenyeri yawe wabigenza ute cyangwa wakora iki? No kuvuga nubwo inyenyeri umuntu ashaka kwitwara iyo protection bwa burinzi bwawe bwuzuye nta muntu umwe wayikomako nibyo no kuvuga Imana nayo niyo mpamvu Imana ikubwira ngo nubura ubwenge nzakuta kubera ko ubwenge yaguhaye ni ya protection ni yiherero ni ya myitwarire twabonye ni zangeso nziza no kuvuga wowe ingeso zawe ziri yayitwara gute so asanzwe uyibundekije ntibishoboka asanzwe uri umuriro uri igifaru akora agakongoka izina rya Yesu akora agakongoka no kuvuga nta muntu nawe warangaye ko byagenda kose no kuvuga iyo warangaye niko bihita bigenda ariko iyo ukangutse ntabwo bishoboka no kuvuga iyo uburinzi ubufite iyo uburinzi bufite n'umufasha ashobora kugenda kubera ko wowe ucanye niyo mpamvu gucana ni buri munsi guhora wenyegeza ni buri munsi imigenzo yo kurinda inyenyeri ni buri munsi kubera ko nibisinziriza ni buri munsi buriya gusinzira ntagisinzira ko kanya gutya no ni gahoro ni gahoro nukuba aragenda akaguca inyuma nawe ugahita bwa burinzi ugahita ubugabanya uko ubugabanya niko noneho nawe akomeza akagenda ariko iyo uburinzi bwawe buzamuye aragenda nawe akahita agaruka yicuza hari igihe ahita agaruka agasasa inzoba ahubwo mukongera mugatangira bushyashya kubera ko nawe uburinzi bwawe buracyari bwose no kuvuga Imana yaduhaye ubwo burinzi ahubwo ubwenge buri rero mu kurinda bwa burinzi iyo ubuze ubwo burinzi Imana irakushugunyira kureka nuva uburinzi bwawe nibwo bushaka kugena niba uri buyibwe cyangwa se utari buyibwe ubwo burinzi rero nirwo rufunguza niba ariko nabyitse tugeze ku musozo dushimira hari ibibazo byinshi tudasomye ariko hari uvuze ati wow ati cyo gisubizo ndagikunze ntawakuzimiriza inyenyeri kandi washyizeho uburinzi bwuzuye hanyuma tugeze ku musozo akaryoshye negatinda mwitama nimwitwara neza dashima zagaruka kuko ntabwo afite umutwe ufunze ntibikabe dashima ntabwo afite umutwe ufunze aroroshye n'umuntu w'Imana kuko nawe azi ko iby'Imana amuhaye ari ugutanga ubuzima mu bantu kandi mujye mumukurikirana kuri dashi TV yes agira yamaga ushaka kuruhuka mu mutwe ushaka kwisekera kwiga asoma ibitabo cyane n'umuhanga cyane kandi igihe nababwiye ko nkunda kwicarana n'abahanga nababwiye ko kwicarana n'injije ebyiri ubi ya gatatu yewe rero nikundira kwibera mu bahanga nkunda kwiga cyane kuko nanjye nkeneye kuzigisha rero Imana ibamugisha dashimo turagushimiye dusoza saa 4 twishimye cyane hanyuma abaturage mudukurikiye muri iki kirere muherereye mu bihugu byose bitandukanye Imana ibaho umugisha ni kwa kundi twababwiye ko tuzajya tubazanira abahanga badufasha gusobanura iyerekwa ryacu kuko umuntu ashobora kwerekwa ariko akabura umuhanga umufasha yerekwa ngo arisobanure turishimye cyane ku nyenyeri asobanuye numvaga agumye akavuga ariko kugira ngo azagaruke biraterwa namwe murakoze sinzi nimba hari ijambo umva riri ku mutima wabwira abantu n'iki kindi umva wabwira abantu abakunzi bawe bakoze cyane ndishimye nk'umwarimu rero ntabwo nasoza ntatanze akitozo gato sinzi niba mwanyemerera akitozo gato ngiye gutanga nakitozo kajyanye no kwitekerezaho cyane cyane nko kuri ibi bintu bijyanye n'inyenyeri burya biragoye ko wakangura inyenyeri yawe nawe utera muri wowe niba ariko navuga udafite kwa gukiranuka kw'Imana muri wowe no kuvuga mbere yuko utekereza no gukangura inyenyeri banza utekereze ku burinzi bwayo no kuvuga ubwo burinzi no kuba umutima utagucira urubanza ushaka kwicara ugatekereza ikintu icyo ari cyo cyose umutima wawe wabuguciraho urubanza icyo kintu iyo utarakeyura muri wowe nuva niba ugifite agahiyahiyo
k'ibintu bigucira urubanza muri wowe biragoye yuko hari n'inyenyeri yakanguka mu buryo bwuzuye ni ukuvuga mbere yuko unatekereza gukangura inyenyeri zawe yaba mu rushako yaba cyane cyane nko mu rushako hari ibintu bajya bavuga mu rushako niba ushaka umufasha mwiza andika ibintu ibyo ari byose wifuza ku mufasha wawe noneho ugenda uhinduke byo sibyo nuva niba ushaka umufasha uca bugufi banza nawe uce bugufi niba ushaka ugukunda banza umukunde niba ushaka ufite akanyamuneza banza nawe ukige nuvuga ikintu cyose wakwifuza banza uhinduke cyo mbere yuko ugikenera no mu bantu bakugaragiye andika urutonde rw'ibyo wifuza mu isi ibyo wifuza abantu bakugirira ibyo wifuza kuba byo ubanze ube byo muri make kwicuza biterwa n'ibikomere banza ukiri ibikomere umuntu wakize ibikomere uramubona nawe ukamwibwira ahorana agatwenge nk'ako kawe ahora aseka ahora yishimye ahora ameze neza nuko wenda iminota yatugendanye ubutaha ni ingaruka ndanabyemeye nzagaruka nuko twagiye tunatengurwa ambutiyaje yari nyinshi imvura yari nyinshi umuriro ugenda ugaruka wenda ubutaha bishobora kuzagenda neza kurushaho nzabaha umwitozo wagufasha gukira ibikomere nuvuga ni umwitozo ushobora gukora buri munsi kwa kundi ujya kuryama ugasenga mbere yo gusenga washaka ukabanza ukawukora kwa kundi ubyuka ugasenga mbere yo gusenga washaka ukawukora ni umwitozo wo gutekereza kuri ibyo bintu wicuza noneho bibanze bicayuke muri wowe kubera ko ikintu cyose wagerageza muri iyi si wagerageza niyo mpamvu niyo ugiye kubwira abantu banza gutekereza ku gukiranirwa kwabo ko gukiranirwa nibyo bituma umuntu yicuza ibintu byose rero washaka kwinjiza muri wowe ugifitemo uduhigihigi two kwicuza nta kintu gikora ko kwicuza ni igikuta ni igikuta cy'imigomororo yo mu ijuru amasengesho yawe hari ahantu atarenga iyo icyo gikuta gihari ntabwo ugerayo iyo ushaka kugerayo rero n'iyo myitozo iragufasha iyo uhora uyikora buri munsi ntabwo dukiranuka cyane kurenza abandi ntabwo twera cyane kurenza abandi ntabwo turi abatagatifu cyane kurenza abandi niba ariko nabyita ahubwo ibanga tugendana ni uko tugerageza dutera intambwe buri munsi kwa kundi uvuga ngo nkunda kwiga nkunda gusoma gutyo ubikora ni ukuvuga uba urimo wubaka bwa burinzi buri munsi ijambo nasorezaho ntugaharanire guhindura ubuzima haranira guhindura buri munsi nuhindura buri munsi ubuzima bwawe buzahinduka ntugaharanire guhindura ubuzima nicyo kintu dusoje ntugahindura ubuzima urabushaka hiki hindura buri munsi nuhindura buri munsi ubuzima buzahinduka ntugaharanire guhindura buri munsi hindura buri saha yawe sibyo hindura buri saha nuhindura buri saha umunsi wose uzahinduka muri make guhozaho ni rwo rufunguzo byenda bavuga ngo igitonyanga gitobura iyo atari imbaraga ahubwo ari uguhozaho tekereza ko ufashe amazi y'inyanja ukayasuka ku ibuye ntabwo ibuye ryatoboka amazi y'inyanja yose uyafashe ukayasuka ku ibuye ntabwo ibuye ryatoboka ariko igitonyanga gituruka kwitegura gihoraho nyuma y'umwaka ibuye riba ryaratobotse ni kivuga ikintu cyitwa guhozaho ni urufunguzo rwa byose gusenga ni uguhozaho kuvuga ubutumwa ni uguhozaho kumva ubutumwa bwiza ni uguhozaho kureba ibyiza ni uguhozaho ko se kibi ahora ameze atya azagucunga igihe nawe warangaye akubita urushyi rwo hasi niko bigenda urakoze cyane kibazo ngo cya gitaramo kizaba ahubwo ndashaka kuko uzaza urakoze cyane dufite tubyita inzu y'ibitabo summit urabona hano hanze abantu bahura bagiye guceza nibyo nakubwiye by'amaso yacu ahora arangaye abantu bahura ngo bagiye guseka gusa nuvuga uzumva ibitaramo byo guseka uzumva ibitaramo byo guceza uzumva ibitaramo by'imipira ariko nta na hamwe uzumva ibitaramo abantu bahura bagiye kwiga bagiye gucana bagiye gutyazanya dufite rero arakoze cyane rwose arakoze ku gitekerezo ndabikunze cyane dufite summit ni ku itariki 31 z'uku kwezi
ese uzasoza iby'inyenyeri ryari? Inyenyeri nyisoza nijoro n'ubundi nyisoza kuri iyo tariki noneho akarusho ndabakurura nkabageza ku wundi munsi simbasiga muri saa nkabinjiza ku wundi munsi w'uwa mbere w'ukwezi nkabaturaho ibintu bazahura nabyo muri uko kwezi. Good ndabikunze cyane. Natwe rero ku itariki ya nyuma yo ku kwezi tuzahura tuzahurira hariya muri Saint Paul niho tuzahurira. Azaba ari igitaramo cyo kwiga, no guhura abantu bakiga ku manywa saa 7 z'amanywa, bazaba badukurikiye hano saa 7 z'amanywa twiga tunaseka. Nibyo rwose saa 7 z'amanywa nibwo bizaba. Ubwo abantu bunyine baraza bakicara tukiga. Dufite rero insanganyamatsiko iryoshye nkuko nawe ufite inyenyeri, dufite yitwa ngo tubaho kugira ngo twige gukunda, tugakunda kugira ngo twige kubaho. Urumva nibyo bintu tuziga. Tuziga ibintu bifitanye isano n'urukundo rw'Imana. Ese ubundi umuntu yitwa ko kunda byagenze gute? Ese ko gukunda ushaka kubishyira mu buzima bwose bwa buri munsi wabishyiramo gute? Ni ibyo rero tuzibandaho. Ndabararitse mwese muzaza rwose, cyane cyane abakunzi b'icano n'abakunzi b'ibiganiro byawe. Ndabararitse nawe kandi agutumye uzaza twigisha. Urakoze cyane. Zabamari rwose. Murakoze cyane, turabashimiye. Urakoze kutwemerera kuzagaruka. Turagira ngo dusezeraneho muri rya jambo rivuga ngo shalom, amahoro, kandi mugerageze kwatsa inyenyeri zo mu biganza byanyu. Inyenyeri mu kiganza yakiyo uyikoresha iyo utanga gusapotinga, mujye musapotinga ndugu yangu. Ciao ciao.